Sagatwa vous invite à unir vos prières pour les nôtres, les vôtres, pour toutes les victimes de la tragédie en cette célébration religieuse en leur mémoire. Nous sommes rassemblés aujourd'hui pour rendre grâce à Dieu pour leur vie passée ici-bas parmi nous et saluons leur bravoure. Puisse Dieu nous donner la force de continuer dans cette voie louable. Et puisse-t-il nous rendre justice. Tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mwaka 2019 imyaka 25 irashize umubyeyi wawe bari n'umubyeyi w'igihugu
yitabye imana yishwe ntabwo ari ibintu byoroshye kugira ngo umuntu abigarukeho ariko uyu munsi mwebwe mwiyemeje kugira ngo muhuze abantu abamumenye utamumenye kuko hari abana bato batamumenye ariko benshi baje kwitabira igitambo cya misa imiryango yateguye kugira ngo bibuke abari abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda wowe Leon ukaba uri umwe mu bana ba perezida Habyarimana nanjye birangura kuba nagira icyo nkubaza imyaka irashize ubu n'uyu munsi buriya aho uri burare uribuze kongera kubona filime iyo filime uyirebye niki cyagusigayemo ntabwo ari ibintu byoroshye nibyo hashize imyaka 25 imana yahamagaye umubyeyi wanjye n'abafasha be ariko nubwo mbabwira ngo ntabwo ari ibintu byoroshye mu mutima njyewe ndatuje cyane ndatuje kubera ko nzi ko imana yabahamagaye bavuye muri somme yo gushakira abanyarwanda amahoro bakoze akazi kabo murabizi ukuntu habaye intambara bakora uko bashoboye kugira ngo abanyarwanda babe mu mahoro nk'uko bari barayabayeho mbere y'uko intambara itangira bemera gukora imishyikirano n'ababarwanaga noneho muri iyo mishyikirano niho bagiye gukora iyo nama yo kureba uburyo abanyarwanda bakomeza kuba mu mahoro neza mu byakurikiye namwe murabizi babishe bavuye gushaka uburyo abanyarwanda bakomeza kubona mu mahoro rero mu mutima wanjye ndatuje rwose ni byiza ko mu mutima wawe utuje ariko nk'ubu sene mu gifaransa ni iki kihora kikugarukamo n'iki wibuka cy'ayo mabi kuko ni ibintu bibi cy'ayo mabi yabaye kandi icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ngewe iki gihe nari mfite imyaka 24 ubwo niho nari ntangiye kuba kumenya ubwenge ikintu nibuka ubwo ndongera mbatungure ntabwo nibuka sene mbi cyane kubera ko ababyeyi bacu bagerageje gukora uko bashoboye rwose ngo batuze abanyarwanda babane n'ibyo bashakaga ahubwo ikintu kintera agahinda ni kubera ibyago byabaye nyuma nta nubwo ari ababyeyi banjye ni abanyarwanda bapfuye kubera ibyo bintu byari bimaze kuba nicyo kintu kimbabaza cyane kandi ni nayo mpamvu mu misa twasabiraga ababyeyi bacu ni insiste ndi kuvuga nti turi no gusabira abanyarwanda bose bagize akaga ari imbere y'urupfu rwabo ari na nyuma y'urupfu rwabo kandi ako kaga kakaba karageze no mu bice bitandukanye biri iruhande ry'u Rwanda muri Congo bikaba byageze no muri Afurika ahantu henshi nicyo kintu gikomeza kubabaza umutima noneho umuntu akaba yizera ko abanyarwanda nitwemera tukavugisha ukuri tugasabana imbabazi twese abakoze ibyaha ko tuzageraho hakaba reconciliation nyayo nk'uko ababyeyi bacu babyifuzaga kandi baravanye igihe kirekire none se nk'ubu uravuga uti njyewe icyo numva nkomeyeho ni uko abantu basabana imbabazi nindi uzasaba undi imbabazi ubwo ni uko tuba tugiye mu yindi sije wenda umuntu yakwita sije iri politike ariko murabizi neza ko mu Rwanda ibintu byabaye n'ibindi byagiye bikurikira ibinyoma byagiye bikomeza bikaba nibyo abantu bagomba gusabana imbabazi kubera ko ntabwo reconciliation ishobora kuba hejuru y'ikinyoma ntabwo bishoboka niyo
mpamvu wowe mbabwira nti abantu bagomba kuvugisha ukuri bavugisha ukuri bagasabana imbabazi noneho igihugu kikubakwa n'abanyarwanda bose kandi bashize hamwe Leon ubu umaze kuba mukuru n'icyo gihe uravuga uti nari mfite imyaka 24 nabwo ntago ari umwana cyane ariko nk'ubu ngo babagukurikira bakumva baragira ngo bumve ijambo rya kuvamo nyine icyo wabwira abanyarwanda iyo uvuga uti abantu bavugisha ukuri kuri wowe nk'ibinyoma ubona byagombye kuva mu nzira ni biki yego birabaje ntabwo ari umunsi wo kuba twabivuga ariko nibura ugira icyo ubwira abantu uti tuvuye mu misa ariko haracyakenewe ko abantu bakurikira ijambo ry'Imana bakareka gukomeza kugendera ku binyoma kintu nakwita ikinyoma gikomeye kuko mu banyarwanda bose ngo wenda shiramo amagambo make y'igifaransa ntabwo ushobora gukata icyo nakwita gushyira kategori kuba victime abanyarwanda bose baratakaje abanyarwanda bose bagomba kumenya ko bagushobora kwibuka ababo noneho abantu ntibe politize aba victime nicyo kinyoma cya mbere mbona gikomeye ntabwo umuntu agomba gupolitiza aba victime aba victime na aba victime bazize ko abantu bashaka kurwanira ubutegetsi ntabwo rero ugomba kupolitiza les victimes ugerageze kubigenderaho nicyo numva ari ikintu gishobora kuremerera abantu barebare benshi kandi icyo kintu nikitavaho ntabwo reconciliation izaba nyayo rero aba victimes babaye ku mpande zose twapfushije ababyeyi bacu nyuma y'imyaka 25 haracyarimo agahinda ku mutima ariko nkuko nabibabwiye mfite umutuzo kubera ko ababyeyi bacu bashakagiraga igihugu amahoro kandi bavuye muri yosome bazira ko bashakiraga abanyarwanda amahoro muri ibyo binyoma uvuga nabwo harimo cyangwa se ukuri wifuza hari nk'ibyo duherutse kumva byabaye mu Faransa bijyanye n'uko hari ibirego mwari mwatanze ariko igihugu cy'u Faransa bo kikavuga yuko nta muntu babona nta mpamvu zihagije nta kintu gihagije kigaragaza ko abo mwavugaga barakoze ibara bakica umukuru w'igihugu ari we mubyeyi wawe perezida Juvenal Habyarimana twumvise ko mu Faransa bavuze yuko nta gihamya bafite mwebwe mwaracecetse ko abantu bategereje kumenya niba koko mwarabirekeye aho mugeze mbashubije muri makeya ndumwongera mu mbabarire kubera ko procedure ziri kubera mu Faransa ibyinshi aba ari mu Gifaransa kugira ngo mbasobanure procedure judiciaire uko imeze ntabwo ari gutyo ntabwo ari uko bavuze ngo ntabwo bari kubona ngo ko umuntu icyaha kimuhamye ubwo abavoka bacu barabisobanuye ariko ikintu ngiye nababwira ni ukubera ko nuko uko bizagenda kose tuzakomeza turwanire ukuri turwanire justice kandi apeli yarabaye ntabwo byarangiye ibintu biracyakomeza twarajuririye biracyakomeza rero ni justice izageraho ikadetermina ikavuga uko ibintu byagenze ni inama procedure maremare ariko niko bigenda muri procedure ntabwo ari ukuvuga ngo ibintu birahagaze ikibabaje ni uko hari igihe amapolitiki ashaka kubyivangamo ariko ino mu Buraya murabizi ko akenshi nubwo justice itinda igeraho ikabutisa rero turacyayirimo turacyari muri ayo ma procedure judiciaire kandi uko abantu benshi bagenda babivuga ntabwo ariko bimeze abavuka bacu barabisobanuye bihagije ntabwo ari ngombwa ko nakwirwa mbisubiramo nkuvuga yuko mugikomeje urubanza mugikomeje kugira ngo bashakishe ukuri kwabaye ku tariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 umwaka w'1994 turi mu misa rero ntabwo mwese mwashoboye kubona umwanya uhagije kugira ngo wenda mube mwagira icyo mubwira ababyeyi banyu umubyeyi wawe cyangwa se n'icyo wabwira abanyarwanda kuko nubwo wenda utari imfura burya imfura ingana
nase nkubu ahuri Leon bwana Leon wabwira iki abanyarwanda bazakumva cyane abanyarwanda ikintu nababwira nuko ababyeyi bacu barabakunze ababyeyi bacu bagiye babashakira amahoro ikintu nababwira nuko uko byanyenda kose natwe baturi ku mutima tubabatekereza cyane kandi turi kumwe igihe cyose kandi uko bizagenda kose baravuga bati ukuri guca muziko ntigushye ukuri abanyarwanda bose nubwo twigiza nkana nubwo benshi bigize nkana barakuzi ariko bizageraho bimenyekane ibindi kintu nababwira ni gukomeza kandi bagakomeza bakabana neza bagakomeza bagaharanira amahoro bagakomeza bagakunda igihugu cyabo uko bizagenda kose Imana izageraho ibintu ibishyire mu buryo kandi nkuko nababwiye ibintu bizageraho bijya mu buryo bwiza wowe wifuza kubona ibiganiro bya radio televiziyo ikondera libre ikondera ryigenga ihutire kwiyandikisha ujye kuri YouTube y'ikondera libre ukanda handitse ngo sabone maze ujye ushobora kudukurikira umunsi ku wundi n'isaha ku yindi burya ngo inkuru mbarirano iratuba ni wowe uzamenya ni wowe uzasobanukirwa niba kandi ukunze ibyo dukora ukaba wifuza kudushyigikira ngaka kebo washyiramo ni BE 89 06 7 1 5 8 5 reka nsubiremo ni BE 89 06 7 1 5 8 5 tubaye tubashimiye.